the heart of content. Umugoroba mwiza nshuti bakunzi mukurikiranye TV1 kuri uyu mugoroba rero tugiye kuganira n'abatumirwa turi kumwe hano muri studio za TV1 turebera hamwe kubijyanye no kubungabunga imisozi hano mu Rwanda by'umwihariko ariko n'umuryango wa ARCOS nagira ngo umuyobozi atangira twibwira amazina yanyu. Murakoze Pedro, nitwa Kanyamibwa asa abandi umuyobozi mukuru wa ARCOS. Hanyuma ARCOS abantu bumva ARCOS ni iki mu magambo wenda arambuye? ARCOS ni umuryango ukora muri bino bihugu bidukikije. Ubundi mu magambo arambuye bivuga Albert and Rift Conservation Society. Albert and Rift rero mu cyongereza ni uyu muhora ukomoka ku muhora munini wo muri Afurika witwa Rift Valley. Yigeze uwo muhora yigeze muri bino bihugu byacu rero umanukira muri bino biyaga bya Albert ruguru mu Buganda ukamanuka zino za Kivu na Tanganyika uwo muhora witwa Albertine Rift. Ni izina rero rya ARCOS ryaturutse kubera ko aka karere ni akarere nk'uko mubizi gafite akamaro cyane ku byerekeye ibidukikije. Murabona nko mu gihugu cyacu dufite imisozi ariho harimo ingagi y'ibirunga, dufite n'andi mashyamba ya za Nyungwe, za Gishwati Mukura, ibiyaga nka Kivu amanuka n'epfo n'ibindi biyaga biba byose rero ni mbese n'impano Imana yaduhaye mu bidukikije bifite akamaro cyane. Harimo ubwoko bw'ibinyabuzima byaba inyamaswa byaba ibiti bitaboneka ahandi, nicyo bita mu Gifaransa hotspot. Ni ukuvuga ko mbese ifite aka karere gafite ibintu bidasanzwe. Twasanze rero byaba byiza habayeho umuryango kugira ngo turebe ukuntu twagira intego yo kubungabunga ibidukikije kandi dufashe dufatanye n'abaturage n'ibihugu kugera ku majyambere arambye nyine babungabunga ibidukikije. Hanyuma Samu, navuga ngo muri kwibanda cyane ku misozi, kubera iki murimo mwibanda ku misozi cyane muri iki gihe? Ubundi dukora ku bintu byinshi bya mu misozi bya mu bibaya bya mu biyaga bya mu hantu hari ibibaya, ariko impamvu uvuze imisozi ni uko muri iki cyumweru dufite inama mpuzamahanga ihuza abantu bavuye mu turere twose twa Afurika yo kugira ngo tuganire twungurane ibitekerezo tureba aho mbese ibikorwa byo kubungabunga imisozi no guhura no kurwanya ibibazo bihari. Urabona nk'iyo ubona ibiza mu gihugu cyacu kirimo imisozi myinshi, imisozi u Rwanda rw'imisozi igihumbi, urabona nk'ibibazo duhora mu byerekeye imihindukire y'ikirere. Ariko kandi iyi misozi ikaba ifite akamaro kanini cyane. Rero turahura muri cyumweru kugira ngo turebere hamwe dusangire ibyo hirya no hino bakora, turebe ukuntu twakomeza kurega uwo murego wo kugira ngo tubungabunge imisozi tuyifata neza tubyazane umusaruro ku buryo burambye. Hanyuma Sam, umuntu yakwibaza ati ni uruhe ruhare rw'imisozi mu iterambere rirambye? Imisozi ifite uruhare runini cyane kuko hano mu Rwanda turabizi cyane. Ubundi imisozi bakunze kuyita ko ari ikigega cy'amazi. Imisozi ni ibigega by'amazi kandi amazi niyo buzima. Amazi niyo ubuzima. Urebye nk'igihugu cyacu by'imisozi, iyo misozi myinshi niho amasoko y'amazi aturuka. Ibirebye imigezi myinshi dufite hano niho ituruka.
imisozi rifite akamaro mu byerekeye ubuhinzi kuko ubuhinzi abukeneye amazi yego imvura burya iterwa n'iyo misozi n'amashyamba bari kuri iyo misozi kenshi na kenshi yego iyo misozi niho amashanyarazi yurebye za stasiyo z'amashanyarazi bifite hirya no hino ni zituruka ku mazi yurebye ubukerarugendo ibihugu byinshi cyane cyane hano mu Rwanda ubukerarugendo nk'abantu baza kureba ingagi mu misozi y'ibirunga bigendera cyane cyane ku misozi kandi urebye nanone ni iyo tuvuze ibidukikije buri misozi ifite uruhare rukomeye cyane nuko n'ibihingwa byinshi bibona duhinga burya bikomoka mu misozi imisozi kereje mu mateka y'ibiheza za miliyoni z'imyaka yabaye ubuhungiro bw'ibinyabuzima bwinshi cyane niyo mpamvu yigeze mu misozi ku bantu babizobereye kwiga ibyerekeye ibidukikije usanga harimo inzitanye y'ibinyabuzima bwinshi cyane yigeze hera muri Nyungwe wasanga ibinyabuzima by'ibiti n'inyamaswa kurusha iyo ugiye hasi urumva rero ko nk'iyo tuvuze nk'ibintu byerekeye ubuvuzi nk'irushaka kugira ngo turebe ibifite akamaro bizamara nuzaba n'abana n'abuzukuru bacu kugira ngo dufate neza ibisigaye kuri iyi misozi ibisigaye imisozi dusigaranye kuko imisozi myinshi nyinshi usanga kubera imyongere y'abaturage usanga akenshi na kenshi urebye ahenshi hano mu bihugu byacu hano muri Afurika usanga amashyamba asigaye ku misozi asigaye ari hejuru cyane hejuru kubera iki kubera ko nyine abantu baba bakeneye guhinga kubaho utundi dusigaye dukeya dufite akamaro cyane uretse ku bihugu ndetse no ku isi yose hanyuma asaba umuntu yavuga ati nizihe mbaraga murimo mushyira mu kubungabunga imisozi ku buryo umuntu yavuga ko ku buryo yagira uruhare mu iterambere noneho uretse no mu Rwanda n'umugabane wa Afurika kuko ni imwe mu migabane mikeya isigaranye ibyo nakwita cya cyanya cy'icyatsi Afurika ni uruhe ruhare rero mushyiramo nizihe mbaraga mushyira mu kubungabunga imisozi ku buryo yagira uruhare mu iterambere rya Afurika buriya imisozi aho ibera myiza kandi nanone nakongeraho ko isa nko kugira ngo yibungabunge ifate neza bisaba gahunda idasanzwe kubera ko imisozi ihoramo n'ibigo byinshi ihuriramo na gahunda nyinshi byaba iby'ubuhinzi byaba ibyo by'amashanyarazi twavuze byaba iby'ubucuruzi kugira ngo rero byose bikorwe bisaba gahunda za leta zo kugira ngo zibe zigaragara ukuntu imisozi izafatwa neza ariko nanone kugira ngo bikorwe bisaba kwitabirwa by'abaturage baba batuye aho ngaho bivuga iki bivuga ko kugira ngo rwose ubungabunge imisozi kugira ngo ugire umusaruro bisaba ko izo nzego zose kuva hejuru kugera hasi bikorwa iyo urebye rero imisozi usanga ifite ari imwe mbese mu bidukikije dufite ari bimwe bifite rwose gahunda yo kubungabunga itoroshye kubera ko nk'iyo urebye imihindukire y'ibirere iyo urebye amajyambere iyo urebye ibikorwa biriho usanga bibogamira cyane cyane imisozi rimwe na rimwe ndetse iyo misozi ikaba iri ahantu amajyambere adashobora kugera ku buryo bworoshye ku buryo usanga nk'abaturage aho bari muri iyo misozi bitoroshye icyo rero ubungubu ikigaragara ni uko kuva na kera kuva muri UN hariho rwose gusaba inzego zose
kugira ngo bagire gahunda yihariye y'imisozi. N'ubu ngubu iyo turebye urabona inama y'isi yose yo muri Rio yabaye ubushize, harimo rwose ingingo zihariye zireba gufata neza imisozi. Ibyo rero dukora nk'inama turimo uyu ngubu ni ukugira ngo tukomeze dusabe inzego zose, inzego zose za Leta, ibihugu byose byo muri Afurika kugira ngo bikomeze byitabire. Nk'ubu twashoboye kugera mu nama y'abaminisitiri y'ibidukikije muri Afurika hashize imyaka itatu. Ubu gahunda yo gufata neza imisozi yemewe n'iyo minisiteri, n'iyo nama yo muri Museni, yo bita Museni, Africa Ministerial Conference on the Environment. Mbese urebye hari ubushake bugaragara mu bihugu, ariko bikaba bisaba gukomeza kugira ngo dukomeze. Kandi n'ubundi bw'abaturage nk'abaturage twibuka igihugu cyacu dukorana n'abaturage cyane. Dufite amakoperative dukorana hano muri kano kare yagize kuri 32. Yego. Na hano mu Rwanda dukorana n'abaturage ku buryo ibyerekeye kubungabunga ibidukikije bijyana cyane cyane no kubungabunga mu bice by'imisozi, abaturage dukorana babigeze kure. Bamwe bazaza, abaturage dukorana bazaza no muri iyo nama tugiye kugera muri iyi minsi igiye gukurikiraho, bazaza kwerekana ibikorwa byabo. Reka nse nkukomoza kuri iyo nama ya ni African Regional Mountain Forum. Ni ya kangahe igiye kuba? Ubu ni ku nshuro ya kangahe igiye kuba? Ya kabiri. Ya kabiri, ya mbere yari yabereye muri Tanzania. Iyi nama ni uruhe ruhare izagira ifite muri iyo gahunda yo kubungabunga imisozi hano ku mugabane wa Afurika? Iyi nama nk'inama ishize yabaye muri Tanzania, imyanzuro y'iyo nama yagiye mu nama y'abaminisitiri yabereye Cairo muri Egypte, bituma iki gikorwa gishyigikirwa n'inama y'abaminisitiri, ariyo byanatanze n'ingufu kugira ngo nk'iyi nama ikurikiyeho yibere mu Rwanda abantu n'ibigo byinshi biyitabire. Ubu dufite abantu bageze ku 140 bazaza muri iyi nama. Iyi nama rero ubundi abo bose baturutse hanze? Oya, ntabwo birumvikana na bose baturutse hanze, harimo n'abanyarwanda kuko burya ijya kurishihera ku rugo. Birumvikana ko tugomba no gushyiramo abanyarwanda, baba abanyarwanda baba ndetse n'ibigo byo hanze bikorera hano mu Rwanda nabo barimo. Ariko ibyo nshaka kongeraho ni uko mu byo tugeraho ari ukungurana ibitekerezo, kuko nyine abantu baza ugasanga bamwe bageze kuri ibi, bigatuma nyine bifasha abantu nabo barimo gukora iki ngiki kugira ibyo bakunguka. Hanyuma wenda Sam, tugana ku musozo kuko dusigaranye n'umunota umwe mu masegonda make dusigaranye, nagira ngo mutubwire uruhare rwa ARCOS mugira ni uruhe mu iterambere rirambye ryo kubungabunga imisozi kuri uyu mugabane wa Afurika? Ubundi ARCOS ubu ngubu turi sekretariya yo gufasha ibihugu, ibigo byigenga, abashakashatsi kugira ngo nyine kubungabunga imisozi bikomeze bitere imbere. Ni gahunda ubu tumazemo imyaka 4. Yego. Kandi iyi gahunda iragenda neza. N'ubu ngubu muri iyi nama tugiye gutangira hazaba ikiganiro cyo kugira ngo turebe ukuntu imikorere yakomeza ikagenda neza. Kandi nk'uko nabivuze, dufite n'uruhare ku byerekeye gukorana n'abaturage hasi. Rwose ubu dukorana mu turere hasi, dukorana neza n'ubuyobozi bw'ibanze bwo hasi, tukaba twishimye aho tugeze. Kandi nk'uko nabivugaga, mukaba mutumye kuzareba n'abaturage dukorana ibyo bagezeho, twizera ko n'abandi bakizi dufite bazareberaho bakaba
mbese igihugu cyacu cy'imisozi igihumbi kikaba cyabira urugero n'abashyitsi kandi tuzajya no gusura ibikorwa hino hino tuzatembera hano muri Kigali tutembere no mu majyaruguru tuzasura akarere ka Rulindo abikorwa rwose byo kubunga bunga bidukikije n'imisozi bigaragara n'ahantu nyaburanga hatandukanye bigaragara hanyuma rero reka wenda mbere kudusoza inama iratangira ryari mu isoze ryari iminsi ngahe inama izatangira ejo kwa gatatu ikomeza no kwa kane hanyuma kwa gatanu niho tuzasura ibikorwa tugiye hanze kugira ngo abantu barebe igihugu naho ibikorwa byacu bigeze murakoze cyane nagira ngo wenda mbashimire kuba mwitabiriye n'ubutumire bwacu nka TV1 twizera ko n'ikindi gihe tuzabakenera muzitabira ubutumire bwacu murakoze cyane twose turishimye ko mwadutumiye turi kumwe reka nshimire namwe mwari mudukurikiranye mbararikira gukomeza gukurikira gahunda za TV1 zirakomeza nge na Pedro mukomeze mugire of content.